Umwaka ntuzoshira ntabonye umugore. Ya, naramubonye. Abagore birirwa bacaho, ndababona. Gakondo ni nziza. Urashaka kumenya amakuru ya gakondo, yeah. Kurikira Gakondo TV and Radio, byose niho biri. Twongeye kubaha ikaze, inshuti bakunzi ba Gakondo TV. Njyewe uri kuri mic ni Ingabire Jennifer. Twakiriye abatumirwa bacu. Murakaze neza, inshuti bavandimwe. Murakoze cyane kabisa kuri Gakondo TV. Tugiye gutangira twibwira abadukurikiye. Ni bande turi kumwe kano kanya? Ya, murakoze cyane. Amazina ni Serge Mugabe, ndi umusore uri aho nyine tu. Uri aho gute? Uvuze gute? Utarashaka. Oh, okay. Sindashaka. Turashaka. Nuko nguko. Tananze, oye. Koye hanze i Bukavu. Oh. Twumve na mugenzi Kuri wacu. Karyamabenge, kuri Karyamabenge niho akoye. Niho akoye. Ya, murakoze. Nanje amazina banita Senegare. Senegare. Eh. Iryo zina ariko ni kaho ryiza. Mana we! Muri kuryumva gute mwebwe? Ari hafi gutanga ituro. Ryiza, ariko nyiraryo si mwiza. Komeza. Oh. Ubundi izina ni ryo muntu. Izina ni ryo muntu. Iryo zina, komeza. Oh, sorry. Nuko harya nari ngeze watubwiye hano ngo- nicaye. Eh, Okay. Senegal. Ni ukuvuga ngo sindashaka. Turashaka. Ariko Ubundi uza ubigira mu mupango, mu bintu uza utekereza. Uyu yarabarikiwe, afite abagore batatu. Tubona abafiyanse, si abagore. Naje nkoye hanze y'igihugu. Hanze y'igihugu. Ni muri Angola ndango. Ni Zimbabwe. Zimbabwe. Turi kumwe n'abasore bacu hano. Nizere ko abantu benshi bagiye babona ahantu hatandukanye. Ni ukuri yemwe, ni abasitari. Abasitari, nimvuga abasitari mwumve cyane. Byanteye Bakabye. nk'ubwoba. Bakabye. Bakabye. Oya, mutubwire, mu buzima busanzwe mukora iki? Uyu acuruza ibishenga. Uyu ni imyembe muri weekend, indi minsi nta magufuri. Iyo abonye umwanya acuruza imisigati, ni imyage. Ni imyage. Uyu acuruza masike za second. Second. Masike za second arazicuruza. Ndabesha, papa? Ubeshe, turangana. Si ibyo? Nawe ukaruta papa. Yemwe, turavuze dukomereje, hari abantu twabonye. Tubajije ya turi nganga nk'itsinda rya Isekere Nawe, dukina filime na comedy. Ya, twitwa Isekere Nawe, niryo zina twahisemo. Wari utubajije n'ibindi byose dukora mu buzima Ubu ngubu busanzwe cyangwa? Mu buzima busanzwe, urashobora kuba bamwe bambwiye ko bacuruza ibisheke, abandi ibishenga. Masike za second. Masike za second gusa. Ariko muri nk'itsinda, mwaje muhagarariye itsinda rya Isekere Nawe. Ya, twaje turihagarariye, turi abasore batanu. Isekere Nawe. Eh, turi abandi batatu ntabwo babonetse bitewe n'izindi mpamvu, ariko ni twebwe twabonetse. Kandi nubwo naza ndi njyenyine, burya mba ndihagarariye cyangwa Rero wabaye Isekere Nawe. Isekere Nawe tubakeneye, Isekere Nawe twababona kwa mu buhe Kiswahili. buryo? Ah, ni kuri YouTube channel. Twitwa nyine Isekere Nawe. Usacinze Isekere Nawe watubona. Ese ubundi iryo zina ryavuye kuki? Ndasese bizogenda gutya? Tugakubita. Ngo gute? Tubananiranye nimba atari Isekere Nawe, ntuseke kuko era wasuzuguye. Ntasuzuguye. Oya, gusa impamvu twabigisha gutyo, ni ubundi turi abasore batanu, twese tuba mu muhano umwe. Tuba Umuhana umwe? Mu gace kamwe. Kiri aho ngize amatsiko, uwo muhana niba atari ibanga bavuga imbere ya kamera. Iyo ni Githurai 45, Githurai 45, Nairobi nyine muri Kenya, ariko turi tubarizwa muri Kiambu County. Turi mu nkengero za Nairobi, kuri ntabwo tubarizwa muri Nairobi. Ya, noneho bane turakora, turasengana, undi umwe ni umuturanyi w'ikanisa, nawe tuba turi kumwe sana. Noneho twateraga story, tukabona abantu bari guseka, abantu bari guseka kabisa, turavuga ati ni ahantu aha ngaha izina ryaturutse, baravuga reka twite Isekere Nawe. Niyo mpamvu byagenze gutyo. Isekere Nawe, nabonye udusha twanyu. Nuko nyine nje ntari buseke, ndi bwihagarareho, ariko mu kanya nimbahereza umwanya wanyu ni nkaho ndi buje ku ruhande rwa kamera, nkomeze kuba mpari. Nyine. Okay, mukora muri abasore batanu. Ese igitekerezo cyo kugira ngo mukore team caje gute? Ni uko nyine mwari muri ku ikanisha cama kiza, cyangwa mufite abantu babareberera ba CEO, cyangwa ni mwebwe mwimenya? Mana, uyu ni Manase wacu. Ni ukuvuga ngo ikintu ukuntu byatangiye, ni kuko nguku yari agiye kubisobanura. Ni ukuvuga twatangiye ari tuja mu mabashi ya tugasanga nyine ni ibintu by'ibirori nyine, tugasanga turi gutera story, abantu bagaseka, bakavuga ati nyamara Bakaduha umwanya. Ya, bakavuga ati ibintu byanyu byokomera, muzagifonde cano ya izarebwa, zozageraho babamamarizemo ibisheke ya. Cyangwa agatado. Ya, nuko ni nguko byagiye bitangira. Tubona nyine bifitemo imbaraga. Burya iyo ibintu bigenda byaguka, ari ukuntu nawe uzi ugenda ushyiramo imbaraga. Cyane. Ya, bibaye na ngombwa noyikorera. Woyikorera. Ubu nsigaye mfite imbaraga nyinshi. Inya? Gukorera iki? Cano. Oh, cano ukagenda uyese cyangwa wayishura ko? Kuko ari yanje, aya ni kuyikorera. Ni ukuri turabashimiye. None ga turabakiriye hano kuri Gakondo TV, mwisange. Nyabuna mutekereze ko ari nka cagiye muza muja gutangira gukina iyo mugiye gukora comedy cyangwa se films. Serge azabohoka mu nzozi pe, yagukubita n'umugeri nta kibazo mu nzozi. Niho hantu hambere azabohoka ntaco yikanga. Njyewe narana nawe. Amaze iminsi avuye kwa muganga. Ibicurane bya Yarwaye ibicurane, muganga amubuza ibintu bibiri: kureka isukari no kudapfunya. Ibyo bintu barabishoboye? Ngo nizo Nivyo muganga yamubujije. Ngo nivyambuje, ngo bizotuma ngo bituma ngo burite ishira. Ihoma ryateye murarizi nyine. Niyo Ukuye mpamvu njewe Jane Counter. Nanjye ntago ryangeze. Muri abasore batanu, ese mwese muri ubuhe bwoko? Ntago haba harimo n'abanyagihugu cyangwa bimeze gute? Ya, twese turi Abakongomani. Turi Abakongomani kabisa, Abanyamurenge. Abanyamurenge. Muri proud yo kuba muri Abanyamurenge? Ya, kuravuga gute? Biteye ubwoba, biteye ubwoba, sinzi uko nobivuga datuma nuzuzwa ahubwo. Ya, turi proud yabyo kuko niko twisanze, kandi nubwo wenda bamwe atariho wenda baba baravukiye ibiki, ariko umuntu aba ari proud y'aho ababyeyi be baturutse. Nubwo nogenda nkabyara umwana muri Amerika cyangwa muri Mozambique cyangwa muri Angola cyangwa ariko ndi Umunyamurenge. Umwana Tayari. azakomeza yitwe Umunyamurenge. Ya, aba afite iyo nationality, niyo nationality bahita gutya. Nuko pe. Tumukosoye, ariko ni kuko. Nationality. Okay. None se isekere nawe. Ese murashobora kuba muja mu birori runaka mugakora, cyangwa se ni ibintu gusa mukora mugashira kuri channel zanyu? Ya, urakoze. Ni ibintu dukora tugashyira kuri channel yacu, kubera ko ntabwo wenda sinzi nimba hano muri Kenya ndango ntibirakunda cyane mu bwoko bwacu ko hano bakora ama show wenda live. Ya, nta turaja. Wenda bishobora kuba bihari ariko tutaratumirwa, ariko ibyo dukora gusa nyine nibyo kwa uploadinga tu. Ah, okay. Aha, ikindi kintu tugiye kubabaza c'ingenzi ni iyihe nka team runaka ya comedy muza muboneraho, cyangwa se mukavuga iyi ngiyi tuyigiraho ibintu runaka camwe murihariye? Abo tugenderaho? Oya, ntabwo mubagenderaho cyane. Si baraba. Naringize ngo mbwire. Abantu mufata nk'ibyitegererezo. Ibyitegererezo? Aye. Uku turi papa tukimama. Mwe mwenyine. Uyu sinzi, je nza ndebera kuri aba bacu. Ubwo wenda nabo bashobora kuba baza bandeberaho, sinamenya. Twebwe ubwacu turi icitegererezo cacu. Ya, nibyo biduteramo imbaraga, kubera ko tugendeye ku muntu ananiwe ga natwe twonanirwa, ariko wowe ubwawe wenda dufite abo dufana. Ya, ariko ni ukuvuga ngo twireberaho. Ya, sinzi nimba ari uko nabisobanura. Niyihe team kayisekere nawe muzamuca mukaba bati iriya turayifana, turayubaha? Man U. Mukura. Man U. Ya comedy. Ya comedy fana ya Mu Bwongereza wari uvuze ya comedy. Kuko ibintu by'imipira mwohita mwungurisha hano. Nje ntabwo nkunda, nje ibintu by'umupira njewe. Igura n'igurisha ryararangiye. Oya, nje sinkunda ibintu by'umupira, nkunda amashati. Noneho wari uvuze aho ngaho kuri iyo timu tugenderaho. Mukunze. Dukunze. Mukunze Zose cyangwa njyewe muza ku giti mubona. cyanjye, njyewe. Y'ingenzi ntabwo zose urazikunze, ushobora kuba ukunze Kanyamukwego comedian ibiki byose, ariko uduhitiremo. Njyewe bose ndabakunda pe, sinja kubeshya ngo hari uwo ndutisha undi. Seka bro, uri kunsetsa muri weekend, uri kumva? Noneho ubundi wiseka ariko ma kuri guseka ikaramu, ni byiza. Noneho nta njyewe bose ndabemera tu, ntayo mbivuga ati ngo tugenderaho kuko si ibarabara n'ubundi, ariko twebwe nyine nk'uko nguyu yari abivuze, nsubiye inyuma gato, ni twebwe tuba icyitegererezo cyacu. Yani twebwe turavuga ati niba dufite yani target runaka, purpose runaka, reka twebwe tuyiharanire, nta wundi turebeyeho. Nk'uko yari abivuze, yaravuze ati uwo dushobora kureberaho yonanirwa. Yonanirwa natwe gataba dutibutse, ariko twebwe bose nje ndafana ku giti cyanjye, sinzi abandi wenda uko bimeze kabisa. Okay. None se nka Isekere namwe muratekereza kuzakora nka show kugira ngo abantu babamenye, kuko ntabwo ari abantu benshi, wenda nka hano hari abantu badakurikirana za channel cyangwa se iki, ariko mukavuga ati umunsi umwe ni haba nk'umukutano runaka natwe tuzogenda hariya duperforminge, muza mubitekerezaho gute? Ya, byabaho cyane wenda bishobotse, ni ibintu burya tuzabikora twebwe. Wenda sinzi niba warumbaje nka Isekere nawe cyangwa wenda Isekere nawe. Isekere nawe. Ya, ibyo ngibyo biri nabyo mu bintu dutekereza cyane, ariko ntabwo wenda sinakubesha ngo twavuze ati ni ikigero runaka, no, ariko birahari, bizaba, ntituramenya igihe tuzabitegura nyine, bizakunda. Ni ukuri mubitegure vuba, kubera ko hari nk'akaka wanciye harambaza ngo se ngo bari abasore ni abahe, rero gana ringize ngo kugira ngo nawe Uri kuvuga wa mukecuru ducara hepfo? Kugira ngo nawe ikindi gihe Oh, ntawe nabonye. azomenya ahantu akuba, azamenya ahantu akubariza. Yemwe, iki kiganiro kiri bungore kugikora kubera ko ntago coroshe. Niyo wundi waciye hepfo nubwo utamubonye. Nubwo mutamubonye ariko yahaciye. Okay. Ibyo wari uvuze bibaho. Bibaho, ariko iyo gahunda turayifite. Ufatiye nde so wanyu? Ni ukuvuga ngo iyo gahunda irahari, nubwo wenda tutakwizeza wenda ngo ni iki gihe n'iki, kubera ko Byose ni nk'ahari kuri Bonane. dupanga n'Imana ipanga, ahubwo ni last year. Iyo gahunda Nibwo muri turayifite. kubipanga last year? Yeah. Ko nguko uri kumbwira gute Inyuma ko noneho? Umwaka ushize. Ntamba uyu mwaka ntitwakozemo ibyo twari dukeneye, waratuvangiye, ko turakenera ngo tubanze tuwusubiremo, Musubize tubikore, inyuma. tubone kuja imbere. Nuko bidakunda wenda, ariko rata nk'uko wari ubivuze, mushana, iyo gahunda turayigira, ariko nk'uko ubundi gahunda zo wenda urapanga n'Imana ipanga. Ya, nk'ubu ngubu nari naravuze ngo umwaka ntuzoshira ntabonye umugore, ya naramubonye. Abagore birirwa baconda babona. Ya, Yemwe, ukundagira gute? Ni ukuvuga ngo iyo gahunda turayifite nk'uko mugenzi wanjye yarabivuze, umunsi umwe uzobona save the date. Save the date. Nk'iyo mfite Nk'iyo- igiterane. Oh, igiterane. Noneho ga ikintu ngiye gukora, ndi kumva none nabuze nk'aho mpera cyangwa aho mpekereza, ngiye kubohereza umwanya kugira ngo mususurutse abantu badukurikiye hariya. Je ndaba nifashe, ndaba nikomeza kuko nikomeje si kuko. Ariko Ahasigaye. wari uvuze ngo tubona aho uhera n'aho urangiriza, Imana ngo iri mu itangiriro no mu iherezo, sinzi n'aho ushaka kuja, twese turi katikati. Naje ndaho. Uyu mutipe nk'uko natangiye mbivuga, urabona atari umutipe uri mwiza se? Mana we. Iwe. Uri kwishongereza, reka mvuge ceceka nyine. Urabona atari umutipe mwiza? Sha, hari umubebi, sorry, hari umukobwa nyine natangiye mbivuga, sinzi niba abantu babyumvishije. Uyu nguyu nyine bagiye bamwirukaho. Bamwirukaho inyuma, ariko noneho umukobwa wo hanze nyine aramukunda tu. Noneho yani aramufiyansa nyine. Uyu nyine nawe aramukunda, avuga ati bapanga inzu z'ubukwe. Uwo mukobwa kashaka kumudekarara, ari hanze nyine mu gihugu. Ese ni Buvira, ni Bukavu? Ni Bukavu. Nibyo bintu barimo. Ariko ubusanzwe uyu nguyu, ese harya ngo wamukundiye Amano ni agatsinsino, afite ibitsi byiza, ni ukuri byo kwambara inkweto neza. Afite umuhate wabikamo igiceri cya mbaho. 40, kandi cagica ni kinini yewe ito. Ya, ni ukuvuga ngo nk'uko uyu wacu yarabivuze, uyu yagiye abura inzira, twagiriwe umugisha tubona wenda nta bantu wenda twavuga ngo badutere inkunga muri ibi bintu byacu, wenda turi papa tukimama. Ariko ga uyu wacu yapanze ubukwe, gusa nyine biba imbogamizi kubera ko yari akuwe hanze y'igihugu, mbavuge. Avuge, nta kibazo. Yakuwe mu Kanono, sinzi nimba madamu yaratabaye, ariko ni ukuvuga ngo yagiye agira imbogamizi, barashaka kumushyira kuri dosiye, bashaka kumwongeraho, byabaye intambara, ibintu byariya biza bisa nk'ibigora nyine ambasade, byabaye ibibazo. Ko uyu mwishwa wa Gisegeti. Bitewe n'uyu mutipe yarangirira kubera ko mfite phone nziza, ejo bundi yamye asi ibintu byose byari birimo na cover ya migenda. Nawe arayisiba. Zoominga urebe cover hasi yayisige uyu nguyu na phone, babwire. Iyo yaje yavuyemo batiri, narasibye kubera ko yari yuzuye, barambwira ati kugira ngo hasigare umwanya munini, batiri nasanze ifite umwanya munini, mpita ariyo mbanza gusiba. Warayisibye bya bintu bitabijamo? Yewe, bibonaho bisha. Hojamo n'igitanda. Ariko papa, uheruka kuryama ku gitanda? Avugisha ukuri. Kwa muganga gati tuza Ese? turara hasi. Indera uyu akora umwuga wo gucuranga, acuranga Kenyatta mu barwayi, ndabeshya bro? Urabesha, turangana. Si ibyo. Uzi ifirimba. Yemwe, noneho ga ni nk'aho baza bavuga ngo hajya imvura ni umugisha ku mwebwe, muri kubona bigenze gute? Yakabije, ikintu cyose cakabije kiba cavanze. Kiba cavanze. Cyane. None tuvuge ngo ni akagaruka cyangwa tuyirinde ihite? Burya ntawamenya, Imana se nayo wasanga Imana nayo se. ari time yari yagenye nyine yuko twaganira. Imvura se mutoragana? Mutoragana ngo ikubwire Biragira igihe. gutya. Ariko numvise ngo baba bakoropye ijuru. Inya. Byashoboka, kandi ubu turi kwitegura None uko si bonane. ubucafu? Ah, niba nijoro turi kwitegura bonane, usanga bari gukora amasuku, uhagize umuntu upfa ubu izo bahatize Bagiye. Yabagiye muri show mu ijuru ya bonane. Yewe, sinzi ukuntu turi bubigenze, reka tube dusubikiriye hano, bibe byose turagaruka, siko mube musezera nka twe turi kumwe na Isekere nawe comedian, tuzaza tubashaka buri munsi. Mwambwiye ko mutuye Gidurayi. Mwebwe muzadukodeshereza inzu, nta kibazo. Niyo mudushaka. Ese Tuzakodeshereza. abakobwa namwe musigaye mushaka abagabo? Oyaye, dusigaye dushaka abatumirwa. Oh, sorry. Oh, ni abatumirwa. Okay, murakoze, mwari muri kumwe nanjye Ingabire Jennifer, nakagaruka. Gakondo ni nziza. Urashaka kumenya amakuru ya gakondo, yeah. Kurikira Gakondo TV and the radio, byose niho biri.